Njye nzemera ho kuba ikigwari cyawe, nzemera kubw'urukundo wankunda, nzemera oh kuba ikigwari cyawe. Ah, bro, nako. Yo. Bimeze bitego bisa? Fresh, brother, fresh. Bimeze fresh? Ah, kabisa. Hashize iminsi utaboneka kabisa. Ah, narabuze. Noneho ndagufatishije tu. Ah, ariko nari mpari, sinzi niyo wenda nuko tutahuraga, ariko ndahari, bro, ndahari. Hashize iminsi uvugwaho inkuru nyinshi tuzi y'indirimbo ufite hanze iri busohoke. Ah, bita Nzemera. Iyo ndirimbo ni iyihe muri makeya, nk'aho ushobora guha abantu agafisayiro gato mbere yuko tugira ngo dutangirane nabo? Njye nzemera ho kuba ikigwari cyawe, nzemera kubw'urukundo wankunda, nzemera oh kuba ikigwari cyawe. Ah, bro, nako. Yo. Indirimbo isa nkaho ari ibanga, fresh tu, bro. Uvuye hehe, uturutse he kugira ngo uze kuri CPN TV? Urugendo wafashe ndabizi ntabwo rworoshye, waba uturutse mu kahe gace? Nturutse Nyamirambo mu Biryogo. Urebye urugendo rwo ni rurerure, iyo tutaragira urabizi kebi iba yananduye. Bro, kuki abasani bose bakunda kwibera Nyamirambo bya danger tu? Ni iwabo w'ibirori, bro, ni iwabo w'ibirori. Bamwe bajya bavuga ngo ni iwabo n'ibirara, none abandi ngo ni iwabo n'ibirori. Ntabwo ari iwabo n'ibirara, nese urabona ndi ikirara? Oya, uri umusani tu. Ntabwo ari iwabo w'ibirara. None bro, nkubaza, ndashaka kukubaza ku nkuru y'umuziki wawe utuvugane ubu, kugira ngo tunagutumire. Ni inkuru tugenda twumva nyinshi. Umuziki wawe wawutangiye ute kugira ngo ugere hari ahantu umaze kugera? Umuziki nawutangiye nte, mu buhe buryo? Uburyo watangiyemo umuziki wawe, kugira ngo wigire inama yo gukora umuziki, wumve ko wakifasha gukora music yawe mu Rwanda. Nuko numvaga mbikunze, nkunze umuziki, ndavuga ati kangombe nanjye nkore umuziki ndebe ko hari ikintu kizima nageraho tu, kugira mu mbone na Abasani bizwi ko iyo bamaze kujya mu muziki bakagafata, bakunda gukoresha style yo kuvuga ngo utwana duto, aba bavuga ngo dufite n'imirimo myinshi itoroshye uyu mwaka. Bivuze ngo namwe muba mufite imirimo myinshi yo gukora buri munsi tu kutwana. Ntabwo hari umusani wakwicara iwe atari kumwe n'umukobwa mu buzima busanzwe mu muziki wanyu. Ah, simbizi, ariko ku giti cyanjye bibaho, birashoboka tu. Nkanjye n'umwaka washira, bro, washira. Abasani bose iyo baza baraduhakanira umusa. Oya, ntago ari uguhakana, kuko mbivuze wenda byaba ari ikibazo, ariko nyine ngiye mvugishije ukuri. Ubu se kuva uragera mu muziki nta mukobwa uraguhamagara ngo aragukunda? Oya, ntawe. Ndabizi ufite indirimbo hanze. Ese iriya ndirimbo uri kuyiteganyiriza iki, ari nayo twaje kuganiraho cyane? Iriya ndirimbo yawe wabitse hanze na video, video irajya hanze ryari, cyangwa se izajya hanze ryari? Video ubu tuvugana irahari, uretse ko ntarayishyira hanze. Napanga kuyishyira hanze bitarenze iyi minsi 2, uyu turimo n'uw'ejo. Ntaramutse nyishyizeho iri joro, nayishyira hejuru. Ni ukuvuga ngo icyo nyiteganyiriza cyo, ndumva nkeneye kuyipromotinga, bro, kugira igeragere nyine hari ahantu nshaka ko ingeza tu. Hari inkuru iri hanze iri kuvuga ko ugiye gusa nkaho kureka gukora umuziki wenyine, hari groupe y'abakobwa babiri ugiye kwinjiramo bari basanzwe nabo bakora umuziki bitari no mu Rwanda, ndetse muri kiriya gihugu cy'abaturanyi cya Kenya, baje mu Rwanda ariko bari basanzwe ari Abanyarwanda. Ese iyo nkuru ni ukuri? Ya, ni ukuri nyine tu. Akenshi twese turi abantu dushaka ikintu cyaba cyaduteza imbere tu. Ni ukuvuga ngo iyo groupe dushaka gukora ni ukugira dutezanye imbere, irahari, yo ntabwo ari ukubeshya. Irahari. Ese wumva kujya muri iriya groupe y'abakobwa mugomba gukorana na bariya bakobwa babiri, ukaba uri umuhungu umwe mu bakobwa babiri bagiye gukorana indirimbo, bagiye gukora groupe mu Rwanda, ari nabwo bwa mbere hafi muri East Africa babikora ni bake, mu Rwanda nibwo bwa mbere bigiye kuza, urabona nta mbogamizi uzahura nazo? Oya, kuri njye ntazo, kuko kuvumbura udushya cyangwa se gukora akantu gatunguranye, ahubwo kuri njye mbona ari byo byiza bituma n'umuntu nyine abantu babyibazaho tu. Urumva ko gukorana na bariya bakobwa bitaga ngo ni sisters babiri bava inda imwe, urumva biri bukorohere kurusha uko wakoraga umuziki wawe wenyine? Biroroha, sinavuga kuko byoroshye cyane, ariko nanone biroroshye, kuko gukora wenyine no gukora muri batatu, bro, ntago bihura. Yo bro, abasani tuzi ko iyo bamaze gukorana kenshi, niba ari nka groupe mushobora kuzavamo urukundo, ushobora kuzakundamo umuntu umwe, birashoboka. Se wumva bitazakubaho kubera ubwiza bari abakobwa nabonye bafite? Nabonye ku mbuga nkoranyambaga n'amafoto mwifotoje, mwabitangaje ko mugiye gukora groupe mu Rwanda. Oya, kuri njye nta sinzi, nta mbogamizi. Bibaye ari urukundo, ntabyo, ntabwo mbiteganya. Icyo dushaka ni ugukora gusa. Bibaye ubwo Bivuze ngo bibaye, ewana, washyiramo ka kantu nyine tu. Byaba ari ibanga. Ubuse mwazarwana na ba bakobwa mujya mukoresha amavideyo? Oya, ntabwo ni akazi, bro. Ntabwo turi gupanga guteretana, turi gushaka. Ya bro, aha ubikiye iki Abanyarwanda ku muziki wawe noneho ubu ngubu? Mbere y'uko bari abakobwa mukorana iyi video, urayishyira hanze cyangwa se urayibika? Oya, ntabwo nayibika. Nakubwiye ko nintayishyiraho iri joro, nzayishyira hejuru, kandi ndizera neza ko nyine nayikoze ntarajya muri iyo groupe. No kuba ndi muri groupe ntabwo bivuze ko video nyine itajya hanze. Byagenze, numvise ngo wowe n'aba bakobwa mushobora kuba ahari na management ishobora kubajya inyuma mu minsi mike, ubwo muba muri butangire gukorana indirimbo. Iyo management se ni ngombwa ngo uyishyire hanze cyangwa se wayitubwira? Oya, nibiba bikiri ibanga. Kugira ngo boss ativumbura. Boss ativumbura tugaseba. None umuziki wawe uri gukora ubu ngubu, indirimbo umaze gukora indirimbo zingahe? Audio audio ni eshanu, video ni eshatu, ni ebyiri n'iriya ya gatatu ndi bushyire hanze uyu munsi cyangwa ejo. None bro, ndagira ngo nkubwire noneho, ubwire aho abantu bashobora kugusanga cyangwa se bashobora kugukurikirana ku mbuga zawe nkoranyambaga no kuri CPN TV, aho abantu bari kukureba banagukurikirana bihagije. Ese wabwira iki Abanyarwanda aka kanya ku kintu ubabikiye, nubwo tumaze kubabwira ko ubabikiye ikintu cya groupe ikomeye cyane mu Rwanda ishobora no guhabya abahanzi benshi bashobora kwibazaho? Noneho urababwira iki nk'aba Banyarwanda mu mwanya muto dufite? Icyo nababwira cyo, batwitegeye kuko tuzanye innovation, tuzanye ibindi bintu, ibintu bitamenyerewe tu mu Rwanda. Kandi uretse na wenda n'abafana n'inshuti n'abahanzi, batwitondere, bafite ibibazo twabazi. Tugomba kugira ibintu bizima tugeraho, bro, kandi thanks. Yo bro, yo guys, bafana cyangwa se bafana b'umusore, mwakora subscribe kuri CPN TV mukareba inkuru zo zigiye zitandukanye. Mbabwiye ko buri munsi tubahindurira inkuru zitandukanye. Ntago iyejo n'iyejo ubundi ariyo mubona. Buri munsi muzajya mubona ibintu bishyashya gusa wakurikirana CPN TV. Thank you, thank you very much. Yo, CPN TV Rwanda.